itariki makumya 2 nzeri ubwo perezida felix antoine cisekedi kilombo yari muri leta zunze umwe za amerika ijambo yagejeje ku bakuru b'ibihugu yavuze ko muri ndetse n'ingabo za iase zigomba kuva ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ibi yabivuze ashimitse ndetse atangira porosesi yo kubishyira mu bikorwa mu minsi ishize kandi ubwo yari imbere y'inteko ishinga amategeko ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo uyu mu perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo akaba nanone yaragarutse ku kuba ingabo za roni ziri mu butumwa bw'amahoro muri repubulika iharanira Demokarasi ya kongo izo ni muneziko ndetse na eyase zigomba kuva muri ikihugu kuko ngo bafite ubushobozi bwo kwirinda umutekano n'ibintu ciseke di yagiye avuga ariko noneho byatangiye gushyirwa mu bikorwa eyase yabaze kugenda ndetse n'izimoneziko ironi nayo tayari byamaze kwemezwa roni yamaze gutora umwanzuro wemeza kumuriswa ko igomba kuva ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo tubibutse ko na sadeke yamaze gutera umugongo uyu mu perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo reka tugarukeho ku nkuru ijyanye na roni yamaze gutora umwanzuro wemeza kumuriswa igomba kuva ubutaka bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ni byiza cyane rero nubwo umuryango w'abibumbye ukomeje kugaragaza impungenge z'umutekano muke mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo akanama kayo gashinzwe umutekano ni kato kuri uyu wa kabiri wemeza ko ingabo zabungabungaga amahoro muri iki gihugu mu nisiko zizatangira gutaha mu mpera z'uyu mwaka nk'uko ubutegetsi bwa kinshi asabwa byifuzaga abaturage bo muri iki gihugu barazindukira mu matora rwose uyu munsi ya Repubulika ya perezida kuri wa makumyabiri ukuza nubwo bimeze bityo umutekano wifashe nabi mu bice byo mu buburasirazuba bwacyo ubutegetsi bwakomeje kwifuza ko ingabo za ronimunisiko zoherejwe kubungabunga umutekano zigomba kuba zavuye ku butaka bw'iki gihugu mu mpera z'uyu mwaka repubulika ya demokarasi ya kongo ishinja izi ngabo ko nta musaruro zigeze zitanga mu myaka ikaba akaba mirongo itatu zahamaze kuko zitigeze zirinda abasivire yo guhungabanywa n'imitwe yitwaje indwaro ibirego nk'ibi mari yashinje ingabo za roni minisima zari muri iki gihugu ndetse nayo ifata umwanzuro wo kuzirukana ibihugu byinshi biri mu kanama gashinzwe umutekano ka roni cyane cyane leta zunze ubumwe za amerika byagaragaje impungenge z'uburyo ingabo za leta muri repubulika y'idemokarasi ya kongo ziteguye gucunga umutekano w'abaturage ingabo za roni ni kuva muri iki gihugu ibi bihugu byiyemeje kuzabicungira hafi mu gihe guverinoma ishaka kwiyemeza ubwayo gufata inshingano z'umutekano w'abenegihugu akanama ni amakaroni gashinzwe umutekano ku isi kemeje ko ingabo za mbere zizava muri iki gihugu ari izakoreraga mu ntara ya kivuye amajyepfo bitarenze mu mpera za mata bibiri na makumyabiri na kane uhereye mu mpera zuyu mwaka ngira ngo murabyumviye rero nyuma y'aho ingabo za east african communit original force za air c vuye muri repubulika yanditse mu ya kongo ubu tayari munisiko niyitahiwe nyuma y'uko cisekedi byifuje ndetse n'abaturage bakomeje kugenda bakora ibikorwa bitandukanye bigaragaza kwinubira munisiko tayari munisiko yamaze gutora umwanzuro ko igiye kwitahira cisekedi rero akaba asigaye ahabi nk'uko nakomeje kugenda bibabwira gusiba ibijyanye na munisiko byo ntawe utarayivuze ni ukuvuga ngo muntisikiragiye eyasiragiye sandeki n'izaza baba basoda cyangwa abasirikare ba cisekedi ndetse n'abasoda bo burundu nibo bagiye gusigara kuri forontiline bagiye gusigara kurwana na emuventura ndetse n'indi mitwe itandukanye yakomeje kugenda igaragaza guhungabanya umutekano mu burasezwa bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo bizarangira bityo rero amakuru yacu n'akagaruka ndakomeza kugenda ngo iby'iyi nku ndetse n'izindi zose zitandukanye by'umwihariko uyu munsi umunsi w'amatora ndabakurikiranira ibijyanye n'amatora yose uko biri buze kuba byifashe kugeza n'ubundi umunsi wa nyuma bazatangaza utoyewe kuyobora igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ni payiloti news tv inteko y'umuryango w'abibumbye ishinzwe umutekano ku isi ejo yarateranye yiga ikibazo cya repubulika ya demokarasi ya kongo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa kongo christophe rutundura yari ayihagarariyemo igihugu cye yasabye ko ingabo za loni mpunisiko zaba zarangije kuva muri kongo mu mpera z'umwaka utaha w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane ibindi kuri iyi nkuru na tenisi topu hari mu nama yihariye ya yabaye kuri wa kane ahasuzumwa guko ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo cyifashe madamu bintou keita intumwa yihariye y'umunyamabanga mukuru wa roni muri kongo akanaba umukuru w'ingabo ziri mu butumwa bwa roni muri iki gihugu monusco yabwiye abari muri iyi nama ku ibibazo by'umutekano muke bikomeje kwiyongera madamu keita yavuze ko intambara y'ama gatatu ikomeje guteza ukwiheba n'uburakari mu baturage kimwe no guteza umwuka wo guhangana hagati y'u rwanda na kongo iyi ni umwaya loni kandi yashinje ma makumyabiri na gatatu gutambamira ubutumwa bw'abakozi ba loni i rubangabo emu venti turira cyagenzura ahantu h'ingenzi cyane mu itumanaho muri teritori za masisi rucuru na nyiragungo ndetse yongeye kwisubiza uduce yari yavuyemo kandi ntishyira mu bikorwa ingingo n'imwe uzemeranijweho mu nzira y'amahoro ya rwanda emu venti turabimwihariko yatambamiye ingendo z'abakozi ba monosuku i rubangabo bo muri rucu gutegura kizakira bayo iyi ntumwa yihariye y'umunyamabanga mukuru aroni yongeye guhamagarira ma na gatatu kuva mu duce yigaruriye no gushyira intwaro hasi inasaba bashyize umukono ku nteguro y'inzira y'amahoro ya rwanda kubahiriza byuzuye ibikubiyemo ku ruhande rwa kongo bwana christopher utundura minisitiri w'intebe wungirije akaba na minisitiri w'ubanyi n'amahanga yabwiye intumwa z'ibihugu byari muri iyi nama ko u rwanda rubinyujije mu gufasha ma 23 ari rwo ntandaro y'ukudakemuka ko ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa kongo muri iyi minsi u rwanda rurimo kongera ingabo zarwo muri kivu ya Ruguru ndetse ndabamenyesha ko nta masaha abiri arashyira mugenzi wanjye minisitiri w'intebe wungirije akanaba minisitiri w'ingabo anyoherereje ubutumwa bumbwira ko ejo mu gitondo kajugujugu y'ingabo z'u rwanda yaguye i rumangabo rumangabo ni muri kongo bisobanuye ko inzira yo gukemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa kongo no mu karere k'ibiyaga bigari ikiri mu gihirahiro kandi yatambamiwe burundu bikozwe n'u rwanda na mmpa makumyabiri na gatatu Icyakora ambasaderi gatete caravel uhagarariye u rwanda muri loni nawe wahawe ijambo muri iyi nama ibyo yabyamaganiye kure uyu mudipolomati w'u rwanda ahubwo yashinje kongo gukingira ikibaba no gufasha inyeshyamba za fdrri zirwanya ubutegetsi bw'u rwanda DRC... birakwiye ko kongo ikoresha uyu mwanya watanzwe n'agahenge ndetse no gusubira inyuma kw'ama na gatatu igakemura muzi z'amakimbirane kuruta kubihungira kukwitwaza u rwanda mu gihe ukunanirwa gukemura ibibazo byayo imbere mu gihugu bikomeje kwigaragaza madamu perezidante u rwanda rukomeje guhangayikishwa cyane n'imikoranire no guha intwaro umutwe wakoze jenoside wa fdrl ndetse n'indi mitwe y'imyeshyamba y'imbere mu gihugu bikorwa na leta ya kinshasa mu gihe ibihugu byombi u rwanda na kongo bikomeza guterana amagambo ubuyobozi bw'ingabo za roni muri repubulika ya demokarasi ya kongo buvuga ko intambara y'ama makumyabiri na gatatu imaze kuvana mu byaba barenga ibihumbi bitandatu kandi igaruka Karere, muri aka muri iyi nama hanaganiriwe ku cyifuzo cya leta ya kongo cyo kwihutisha ivanwa ry'ingabo za roni muri icyo gihugu ritarenza uyu mwaka nyamara bimwe mu bihugu byagaragaje impungenge ko itahukanwa bwangu ry'izi ngabo rishobora guteza ukwiyongera ko ibikorwa by'urugomo byibasira abasivili bikorwa n'imitwe y'inyeshyamba mu burasirazuba bwa kongo